Bakunzi ba Radio Maria Rwanda turi muri paruwase Gatulika ya Zaza, ikaba ari imwe mu paruwase yashinzwe mbere ari misiyoni. Kubera ko izizihirizwamo muri iyi minsi iri imbere, yubire turi guhimbaza y'impurirane, yubire y'imyaka 2025 yo gucungurwa kwa muntu, na yubire y'imyaka 125 ivanjiri igeze mu Rwanda, paruwase ya Zaza nka misiyoni ya mbere kabizahimbarizwamo yubire y'amasakramentu, by'umwihariko isakramentu rya batisimu. Ubu muri aka kanya muri iki kiganiro cyacu turi kumwe na Padiri mukuru wa paruwase Gatulika ya Zaza, ni muri diyoseze ya Kibungo, akaba agiye kutuganirira byinshi. Nge ndi Elias Ntibazirikana. Padiri, tuguhaye ikaze muri iki kiganiro cyacu. Murakoze cyane ku mikaze. Mwatangira mwibwira abadukurikiye muri iki kiganiro. Nitwa Padiri Bukakaza Jire Cesare, ndi Padiri mukuru wa paruwase ya Zaza. Uravuze uti ndi Padiri mukuru wa paruwase Gatulika ya Zaza, ariko mbere na mbere mu mateka ya kera muri Kiliziya y'u Rwanda, paruwase Gatulika Zaza n'imwe mu paruwase afite amateka yihariye, by'umwihariko mu kwemera kwacu nk'abakristo. Twagira ngo dutangire tubwira abadukurikiye paruwase ya Zaza ni paruwase iherereye hehe, ni paruwase yavutse ryari, yaragijwe uwuhe mutagatifu, mbese amwe muri ayo mateka yayo tuyagarukeho. Murakoze. Paruwase ya Zaza ni imwe mu paruwase agize diyoseze ya Kibungo, ikaba yarashinzwe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 1900 na Padiri Paul Barthelemy, wazanye na Frère Alfred, hanyuma bari na Padiri Zombiere. Bakaba rero baraherejwe na Musenyeri Yohani Yosefu Hiriti, nyine tukaba ariko twakwita ko ariwe washatse ko iyi paruwasi baho akanayishinga. Hanyuma yitiriwe Bikira Mariya umwamikazi w'abatagatifu bose. Hanyuma guhera icyo gihe nyine yagiye yibaruka, niyo yari ya kabiri mu Rwanda. Ubwo rero icyo gihe yari ifite teritwari nini, navuga ngo yafataga igice kinini cyane. Ariko kugeza ubu noneho yagiye ibyara amaparuwase menshi atandukanye, yaba muri diyoseze ya Kibungo ndetse n'agace kamwe ka diyoseze ya Kigali ya Byumba. Hanyuma rero nyuma hajya avuka ibyara andi maparuwase atandukanye, bizi twavuga ko ari umubyeyi w'andi maparuwase muri diyoseze yacu ya Kibungo. Ubu rero ifite amasantrali 7 n'amasikirisari 2, ikaba ihana imbibi na paruwase ya Kansana iyo yanabyaye mu 2015. Hanyuma ihana imbibi na paruwase ya Rukoma, igahana imbibi na paruwase ya Munyaga, hanyuma ifite na paruwase zo muri Arkidiyoseze ya Kigali hano imbibi nazo, arizo paruwase ya Karenge. Arizo ifite kugeza ubu imiryango remezo 236. Ifite abakristo basaga 139. Urakoze cyane, turaza kubigarukaho muri iki kiganiro turi kugirana. Utubwiye muri rusange paruwasi ya Zaza uko yatangiye, uko yashinzwe,
Hari umuntu wahita yibaza ati ni iki kimbwira ko ngeze izaza ku ikubitiro y'umuntu agiye kwinjira kuri paruwasi ya zaza abona iki ni iki kimwakira murakoze iyo umuntu yinjiye muri paruwasi ya zaza hari byinshi cyane ahita abona bimwereka ko yinjiye muri zaza hari imenyetso bitagatifu ikomeye abamisioneri basize hari aho bita la Vire Maria ahantu h'amashusho ya Bikira Maria aho abamisioneri bagiye bashinga ingoro nto za Bikira Maria aho rwose iyo winjiye izaza ugenda ubona aya mashusho hirya no hino hanyuma ugenda kandi iyo winjiyemo ubona na ahantu ibimenyetso kigaragaza ko winjiye muri zaza harimo na bakirisitu baho bari mu bantu bahita batangira kukubwira ko winjiye zaza rwose kuko bafite icyo twita fierté kwishimira ko bafite paruwasi nziza ifite amateka aremeye nabo bazakubwira ko winjiye muri zaza ukinjiramo uzasanganirwa n'abantu bose bakubwira hanyuma hari ibigo by'amashuri byinshi cyane ni muri zaza hano ku buryo bazakubwira ati ibi ni ibigo by'izaza hano winjiye izaza urakoze cyane ukivuga kuri ibyo bikoresho cyangwa se ayo mashusho matagatifu yasizwe n'abamisiyoneri iyo umuntu akinjira hari ishusho ya Bikira Maria abona hariya mu isangano ry'imihanda iriya shusho haba hari amateka yihariye ifite ku bigendanye n'ukwemera na by'umwihariko na paruwasi ya zaza murakoze cyane koko iriya shusho ifite amateka yihariye ajyanye ndetse n'iyi paruwase uko yitwa kuko iyi paruwase bayiragije Bikira Maria umwamikazi watagatifu bose ibyo rero bituma hano ari ahantu bafite kuyambaza cyane Bikira Maria na ba devotion mariane niko twabyita mu ndimi z'amahanga bigatuma rero bimika cyane amashusho ya Bikira Maria haba mu ngo z'abakirisitu usanga ari amashusho ya Bikira Maria ndetse tujya kenshi gutanga imigisha no kwimika amashusho ya Bikira Maria mu ngo hanyuma haba ndetse na hantu ku masangano y'imihanda aba ayo mashusho abamisiyoneri yonyine basize nk'urwibutso rw'uko rwose ari paruwasi ya Bikira Maria kandi ko bagomba gutoza bagiye batoza abakristo kwiyambaza cyane umubyeyi Bikira Maria hariya rero ni isangano ry'imihanda koko ku batahazi bahita ku ishusho rya Bikira Maria umuhanda umwe ugana mu Gisera bakunda iyo bashatse kubishyira mu mvugo ya gikirisitu y'amateka yazaza bavuga kuvuga ngo ni umuhanda ugana kwa Bigira Umwami hanyuma undi ukaza kuri paruwase ego nyine no kwa wabonekewe wa mbere bamuneke Alphonsine bakaba ati hari na umuhanda wa paruwasi no kwa Alphonsine ego rero iyo shusho mbere na mbere yimiswe kugira ngo abantu bazajye biyambaza Bikira Maria agira ingoro ye hano izaza yimitswe igihe cya Musenyeri Joseph Sibomana ko amateka bitubwira agira ngo abantu bazajye bagira umwanya wo kusengera cyane cyane kwa gatandatu no mu yindi minsi mikuru ya Bikira Maria hanyuma by'umwihariko na semineri ihegereye bajye bajya gusengera mu ikubito niba bakunda gusengera ariko ubu n'abakristo bose barasengera kenshi nko kuri asomusiyo misa ya kabiri niho ibera nk'ikimenyetso nyine cy'urukundo dufite Bikira Maria no kumwiyambaza ku buryo rero iya shusho rwose ni umurinzi wa paruwasi yacu ni ishusho itwibutsa ko turi paruwasi yitiriwe Bikira Maria umwamikazi w'abatagatifu bose ku buryo tugomba kumwiyambaza n'ayo masangano y'imihanda nyine akagaragaza ko ariho Bikira Maria tumusanga tuhuza kuri ayo masangano twigira imbere gato noneho tugere ku kiliziya
iyo umuntu ahagaze ku muhanda akareba imbere ku kiliziya ahabona kiliziya imeze nk'iya kera, birashoboka ko ari n'iya kera, tukanabona n'amashusho abiri ndetse n'urugo rw'abapadiri. Reka duhere kuri ariya mashusho abiri turi kureba. Ariya mashusho y'abantu babiri yo afite ayahe mateka? Murakoze cyane. Ari amashusho ni urwibutso rw'ibyabaye mu mateka yazaza mu Kristo ubwayo. Tuzi ko umupadiri wa mbere muri uru Rwanda ari we Baritazari Gafuku avuka muri paruwasi, hanyuma n'umwepiskopi wa mbere mu karere k'ibiyaga bigari watowe areze bigira umwami nawe avuka muri paruwasi. Ari amashusho mwarebye rero, imwe ni ishusho ya padiri Baritazari Gafuku, hanyuma indi ni ya musenyeri areze bigira umwami nk'urwibutso rw'ayo mateka akomeye cyane y'ubusaserdoti y'abantu bahavutse kandi mu ikubitiro babaye abasaserdoti n'umwepiskopi. Tukiri kuri aya mashusho ndi kubona hasi hari aya matafari, uru ni urwibutso mwayubatse gutyo bisanzwe cyangwa hafite amateka yihariye kugira ngo abantu bazaza muri yubire baje muri paruwasi yazaza bakabona ayo mashusho bazamenye ngo aha hantu habumbatiye aya mateka? Hari hasi nyine mukakora nabyo abantu batekerezaga ko hagomba no kwashyira n'itafari rya kera yarinda abamisiyoneri baba barakoresheje kugira ngo bubake zaza. Urwo rwibutso rero kuhakora neza tukakira n'ibyo bimenyetso by'amateka bigaragaza nyine ibyabaye ibyo abamisiyoneri batuzaniye inkuru nziza bagiye bakora. Hari abatubwiye ngo hari na fondasiyo, ese nibyo cyangwa sibyo? Nibyo koko, hari ahegereye amashusho niho abamisiyoneri bagiye bashyikira bazi zaza, niho bashyize ihema ryabo ndetse banahubaka kiliziya ya mbere. Ubwo rero aho mwabonye bavuga ko fondasiyo ari n'umugano, hariya rwose niho kiliziya ya mbere yubatswe mu 1905. Amateka ndetse atwereka ko yaba ariyo nzu yubatswe bwa mbere nka kiliziya, kuko batubwiye ko iyasave yubatswe nyuma yaho gatoya. Hano niho haba harashinzwe kiliziya rero ya mbere koko nk'inyubako basengeramo mu 1905. Ni hariya rero ya rwibutso rw'umugano ndetse naho wabonye hitwa ikibanza, naho rwose n'ayo mateka ya kiliziya ya mbere mu Rwanda. Yego, turi kugenda tuganira bakunzi ba Radio Maria Rwanda, turi muri bya biganiro bigaruka kuri diyoseze ya Kibungo by'umwihariko muri yubire twenda kujya guhimbarizayo y'isakramentu rya batisimu. Turacyarimo kuganira na padiri mukuru wa paruwasi gatulika ya Zaza, nka paruwasi ikomeye y'amateka muri kiliziya. Twarimo tureba padiri umwepiskopi wa mbere, ese ku ruhare rw'abarayikiho bimeze bite? Murakoze cyane. Ntago ari abasaserdoti gusa batoranyijwe mbere muri Zaza, habaye n'amateka meza ku barayiki. Urugero, wabatijwe wa mbere muri uru Rwanda yitwa Elizabeth Nyirambeba, ni umukristukazi wo muri paruwase, akaba ari mwene Gakoko na Gasurira. Yavutse mu 1843 nk'uko igitabo twandikamo abatizwa tukunde kwita Visitatorum kibigaragaza. Akaba yarabatijwe ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa 12 1902, abatizwa na Padre Zumbiere. Rero yaba yarabyawe nk'uko bitugaragarirwa n'umuzungukazi wari uhari, bavuze ko ari umudamu w'umwe mu bahekeje abamisiyoneri bari baje kubasura. Mu rwego rw'amateka uwo mukristo kazi, hano hari urwibutso rwe rw'abaruhari cyangwa rwahasigaye? Murakoze cyane. Urwibutso ntirwabura ku mukristo wa mbere kuko ni amateka akomeye cyane yubatse. Hano rero hari centre bwigishwa yamwitiriwe, yitwa Centre Sainte Elisabeth, niho abigishwa bigira ndetse n'inama kwa na kwa sare duto
nibiro by'amasanta yabiri yo ni santa yitwa Sainte Elisabeth ku rwibutso rw'umukristo wa mbere ngo n'umuryango we turawuzi n'umuryango ukomeye bamwe ba Kigali bajya baza kutureba kudusura no minsi mikuru turatumira famiye ya Gasuke aho rero nabyo rukomeza ku rwibutso rw'uko muri uwo muryango havuyemo umukristo wa mbere n'ibiranga amateka ko hari n'umuryango we uzwi ugihari yego birashimishije reka noneho tujye kuri kiliziya iyi kiliziya yo ko mbona yubatse mu buryo budasanzwe bigaragara rwose ko ikuze ishobora kuba ariyo mu bihe byo hambere nayo hari umwihariko ifite mu bukristo bwo hambere cyangwa se mu nyubako za mbere urakoze kiliziya ntago ari inkuru cyane kuko ni ya gatatu mu kiliziya zageze ubakwano ya mbere nababwiye ko ari yashinzwe ahari umugano munsi ya sare iri kunsura ya paruwase ya kabiri rero yashinzwe ari chapelle ishengero rihoraho niyo mpamvu twashyize chapelle ishengero rihoraho nk'urwibutso rw'iyo kiliziya iyi rero ni ya gatatu atwe mu 1961 ikaba nayo nyine abakristo bayivugaho byinshi ko umufurere wayubatse yajyaga yubaka rwose nijoro no ku manywa ariko nyine akaba ari umuhanga cyane ndetse igisenge cyayo ko gikoze bajya bagitangarira kuntu gikoze ntikigwe ku bantu akaba bakunda kudusata bati yacyubakaga nijoro ntituze n'uburyo yabikoze kandi kiliziya y'uruziga kandi nziza ijyama ba Kristo bagera ku 2000 bicaye neza twarimo tureba muri rusange paruwasi yazaza iyariyo n'amateka yayo reka turebe noneho mu buryo bw'imibereho myiza y'abakristo batuye paruwasi yazaza abakristo ba paruwasi yazaza mu mibereho myiza babayeho bati nakoze cyane abakristo bazaza babaye nk'abandi baturage rusange mu Rwanda dufitemo abahinzi n'aborozi dufitemo abacuruzi dufitemo abafite akazi ka leta n'abandi bikorera ku giti cyabo ni ingeri zose nk'iziba handi hantu cyakoza mu rwego rw'imibereho myiza muri kiliziya tubona ko bahabwa amasakramentu bagafashwa nabo kandi bitabira ku babagira imibereho myiza ya roho ubona ko bashishikarira gusenga bakunda kiliziya yabo kandi bakunda nayo kuyisaba ko ibafashe ba hafi mu byerekeranye n'ubufasha bwa roho amasakramentu misa myiherero amahugurwa n'ibindi bitandukanye bafasha kuri roho no ku mubiri rero baragerageza kakarere gakunda kwera igihe yose ntago bashonje ngo bwe ko ari abakristo bashonje cyangwa abaturage muri rusange bashonje bareza nk'abandi iyo imvura yaguye ibihe byabaye byiza biba bimeze neza kandi bakanabigaragaza kuko bakunda no kwitanga bakitangira kiliziya rwose ubona ko icyo twakwita mu gifaransa autofinancement kugerageza kwirwanaho kwiyubaka kubaka kiliziya yabo bafite ku mutima ubona rero bafite imibereho myiza ariko si abantu b'igitangaza cyane ariko nta kibazo bafite gikomeye kimibereho babayeho neza ku ruhande rw'iyobokamana noneho abakristo bafashwa mu kwitagatifuza nibyo hari ibikorwa mwakoze bibafasha biguma kubahuza na Yesu nka paruwase ya mbere mwiyobokamana katesheze ibintu pastorale ya ikurwite muri zaza tugereranyije nyine no muri ibyo bihe bya mbere n'ubu ngubu murakoze cyane bihe bya mbere byumvikanaga ko kiliziya burya ikora kimwe kuva kera umurongo w'iyogeza butumwa uhera hejuru utangwa n'inzego zo hejuru hanyuma abakristo bakawukurikiza umurongo rero mugari w'iyogeza butumwa n'uwa kiliziya y'isi yose ariko buri diyosezi ikanagena iyogeza butumwa ryihariye turashimira rero diyosezi yacu ko iduha umurongo w'iyogeza butumwa ikagena ibikorwa bizakorwa mu mpande zitandukanye mu rwego rw'imiyoborere mu makomisiyo miryango ya gatolika miryango
remezo n'ahandi hose ku buryo hari umurongo w'iyogeza butumwa kuri buri cyiciro cy'iyogeza butumwa. Ubu rero umurongo mugari cyane no kwibanda ku ngo gusura abakristo kuba hafi kubafasha. Uwo ni umurongo ukomeye cyane diyosezi iri kudushishikariza ku buryo dusura ingo, dusura imiryango remezo, dusura abakirisitu aho bari mu matsinda atandukanye tukabafasha. Hanyuma akaba ndetse no kubahugura kugira ngo barusheho kujijuka. Amaformasiyo menshi ari gukorwa ku bakatejiste, ku bandi bashinzwe kuyobora abakirisitu, ko twakwitariza Jean Pastor, abo bandi bashinzwe gufasha abandi, nabo ari umurongo kubahugura kugira ngo bajirukire bamenye inyigisho za Kiliziya, hanyuma bafashe abasaserdoti. Hanyuma muri paruwasi birumvikana abasaserdoti nibo ba mbere na mbere bagomba gushyira mu bikorwa umurongo w'iyogeza butumwa watanzwe na diyoseze. Ubwo rero tugerageza gushyira hamwe nk'uko diyoseze ibidushishikaje gukorera hamwe mu bumwe kandi kimwe, twese nyine ubona ko twunze ubumwe muri byose, mu byo dukora byose. Bigatuma rero ubwo bumwe ubyara umusaruro, bituma koko tugera ku bintu ko bishyize hamwe nk'uko mu Kinyarwanda bivuga nta kibananira. Ubu rero cyaye navuga ko kuhera ku mukristo muto, ku mwana, kugera ku bakuru, urabona ko bose bashyushye mu iyogeza butumwa. Buri wese arumva ko ari umwogeza butumwa hari. Bakunzi ba Radio Maria Rwanda, turacyari mu kiganiro kivuga kuri paruwasi ya Zaza. Ni paruwasi iri kwitegura mu minsi iri imbere guhimbarizwamo yubire y'isakramentu rya batisimu, nk'uko nyakubahwa padiri mukuru wa paruwasi ya Zaza Padiri Jules Bukakaza César amaze kubitubwira. Umukristo wa mbere wabatijwe yabatirijwe ahangaha. Umupadiri wa mbere wahawe iryo sakramentu ntuwahangaha, ndetse n'umwepiskopi wahawe inkoni y'ubushumba muri aka karere turimo ku Rwanda na wavuka inahangaha. Icyo kiganiro rero kiri kugenda kigaruka ku buzima bwa paruwasi ya Zaza. Yaramaze kutubwira kuyogeza butumwa rikorwa, noneho reka turebe mu burezi. Mu burezi ho iyi paruwasi nabonye ikikijwe n'ibigo by'amashuri byinshi. Ese uburezi bukorwa gute mu iyobokamana? Ibi bigo byatangiye kera, ibyo bifite ayahe mateka? Murakoze cyane. Koko iyi paruwasi ni paruwasi ifite ibigo gatolika byinshi, ifite ibigo gatolika 9, hakaba n'ibindi bya leta, ariko nabyo dufasha tujyamo tugakoramo ubutumwa, hakaba n'ibindi by'andi matorero. Ibyo byose rwose nta udukumira, ubona ko dukorana neza ku buryo twabafasha. Icya mbere, ibigo by'amashuri ni ibigo koko bifite amateka akomeye cyane, kuko nk'ikigo nderabarezi cya Zaza TTC Zaza nicyo kigo cya mbere cyashinzwe mu Rwanda mu rwego rwo gufasha kugira abarimu b'umwuga. Ngira ngo mu minsi yashize nk'imyaka 5 twizije yubire imyaka 75 kimaze gishinzwe. Urumva rero cyeze imbuto nyinshi nziza, kuko n'abapadiri bagishinze, hanyuma kiza gukomeza kiyoborwa n'abafurere b'urukundo, Frere de la Charite. Ubu cyongeye gusubira mu maboko ya diyoseze, kiyoborwa na padiri. Hanyuma hari semineri nayo ifite amateka akomeye cyane. Diyoseze gitangira hahise hashingwa semineri y'Izaza hano Izaza mu 1938. Hakaba ibigo Zaza A kiri mu bigo byashinzwe mbere mu Rwanda, cyo na Zaza B. Ikigozo cya Zaza A cyashinzwe mu 1928, urumva ko gifite amateka aremereye akomeye na Zaza B. Hakaba ikigo cya Nyange, ikigo cya Shikwa, hakaza TVT iyoborwa n'ababikira b'umwana Yezu, hakaza n'ikigo prive cya paruwasi Epaza.
ibyo bigo byose rero bitangirwamo iyobokamana bose bafite umwarimu w'iyobokamana ariko n'abapadiri bajya bakabisura bakabihamisa kandi bakabafasha no mu iyobokamana no mu bundi burere busanzwe ni ibigo koko biba bumva ko bishingiye ku Kristo bya Gikristo ko ryo bigomba kugira amatwara ya Gikristo aricyo twakwita rwose identité catholique caché catholique ko kugaragara ko ibya kiza gatolika ibyo bikanagaragazwa n'ibimenyetso bimwe na bimwe nk'uko bafite umutagatifu wisunze kandi akagaragara hose kabona mu bigo harimo umusaraba harimo ibindi biranga koko kari abakirisitu kandi n'abarezi n'abanyeshuri bagamije kugira imyitwarire myiza no gusenga muri gihe yabo mu kigo ndetse banagisohotsemo bagiye ahandi ubona rero ko ibigo byacu bitwashwa hanyuma n'ibindi bigo uko dushoboye turasohoka tukabikoramo ibyogeza butumwa turashima cyane ko ntabadukumira kuko tuba tubazana inkuru nziza kandi tubafasha kugeza barabyishimira rwose ndetse baba tumuzaze mudufashe nubwo nyine turi bake dukurikije n'ibigo bihari ko uko dushoboye tujyamo hirya no hino tukabafasha mwiyobokamana ndetse no mu burere bwiza mu kinyabupfura muco no muri discipline reka noneho tujye no mu gace k'ubukungu uko bisa kose iyi paruwase ifite ubukungu bwihariye nabyo mwagira icyo mubitubwira nakoze ngira ngo ubukungu bw'ibanze ni abantu kuko ibindi byo twakugira ariko udafite abantu bazima batekereza abafasha bubaka bafite ubwenge bafite ubushake ntacyo wageraho tubona rero ko dufite abakristo beza bitanga ntago ari abakire ariko mu by'ukuri ko bashoboye icyo wabasaba nabo hari ibyo bibwiriza bagakora mu byo paruwasi ikenera ntacyo tubaburana kandi usanga bafite iryo shyaka ryo kwiyubaka yo kubaka abakristo aho bari mu miryango remezo ndetse no gutunga no gufasha paruwasi yabo ibyo rero bigatuma hari n'ibikorwa bikomeye bakora biteza imbere paruwasi hano dufite amasambu tuyabyaza umusaruro dufatanyije n'abakristo ku buryo dufite inka nyinshi urutoki inanasi dufite n'amashyamba adufasha byose ni ibidufasha mu iyogezabutumwa hanyuma tukagira n'andi mazu ashobora gufasha abantu ukabyazwa umusaruro hano turi aba ajenti ba banki mbere yitwa ekwiti yejikoje banki ariko ni ekwiti nabyo byaduhaye umurongo mwiza imikorere myiza kuko umukristu wese azi ko amafaranga ye agomba kwemezwa kuri banki atagomba kuyaha umuntu niba ari ituro arinyuza kuri banki ntakurihereza mu ntoki niba ari bya ishimwe rye byose binyuraho bigatuma noneho umuntu ashobora n'uburyo bwo gukontorora gucunga neza umutungo kuko icyo gihe iwe inyuze muri uwo muyoboro ntaho byacikira ntawanyuza ku ruhande na kontorore iroroha ibyo nawe byo rero kuba dufite uwo murongo ni byiza kandi tugira n'amahirwe mu icungamutungo diyosezi iba yaduhaye umurongo hari icyo twita mapafu ni igitabo ngena micungire mikorere ku bijyanye n'umutungo icyo rero turagikoresha cyane kikadufasha gutuma abantu bajya mu murongo mwiza kandi uboneye hano tuba dufite n'abakontabure n'abandi badufasha babyigiye bigatuma umutungo ubonetse ko ukoreshwa neza ugateza imbere niyo mpamvu rero abantu bashobora kugira utuntu bubaka nk'uko babibonye nk'iyi sare twafatanyije n'abakirisitu no kureba ibyo cyavuye muri kontabite cyangwa mu micungire myiza tukayuzuza vuba bitatuvunnye kuko twese dushyize hamwe imbaraga ibintu birihuta kandi bigakorwa neza hari n'amavugururwa no kugenda mubona ibyo byose ni ukubera nyine uwo mutungo n'imicungire myiza ituma dushobora gutera imbere kandi umuntu burya niyasenga rega imana nayo iramufasha nuko nanjye mbyemera Yemerwa sazanziza twubaha
siyo mihigo yemerwa zaza nziza twubaha abahandi baji wawe bizihi imana kome siyo mihigo yemerwa zaza nziza twubaha Reka noneho twinjire muri yubire noneho turebe imyiteguro ya yubire igeze he ese mbere ya byose ikibazo cy'amatsika abakristo ba paruwasi yazaza bakimenya ku rwego rw'igihugu iyo yubire izizihirizwa hangaha babyakiriye bate babyumvishe bate muri bo biyumvishemo nk'iki nyakubahwa padiri urakoze cyane iyo uvuze yubire ni ikintu kimaze kumenyerwa ku bakristo ndetse n'umuntu utazi utaze izo ndimi z'amahanga yubira ziko ari kujubira ko yubira kwishima cyane ku buryo rero yubire n'ibyishimo nayo mpamvu nyine na hano babyacyanye ibyishimo bikomeye cyane urumva n'abantu bafite amateka ya kera na kare y'ubukristu kuba rero arumvise ko bizabera hano byabaye ibyishimo by'ibisendereye byaradushimishije cyane rero akristo byarishimye cyane bituma nyine wumva koko zaza koko izwi kandi nyagasani yagiriye ubuntu yayisendezemo ingabire n'imigisha myinshi ure n'ibyishimo hose ari kunyura hose usanga ari umukuru ari muto ureza ko batsinzitabira yubire ndimo nditegura yubire turi muri yubire bayinje muri ambiance akanabifashwamo ndetse n'inyigisho tubaha kujyanye na yubire igenda bisohoka isohoka nyandikosorwa na episkopi wacu izo isohoka kuri diyoseze no kuri paruwase mu nama dukora usanga ari icyo turi kugarukaho hanyuma imyiteguro nayo nyine irarimbanije ku buryo twiteguye ku buryo bwa roho uburyo gufasha abakristo kwitegura kuri roho ubu hari isengesho rya yubire niba wabyumvise wabyumvise ko rivugwa hose ku cyumwe no mu mibyizi mu misa ndetse n'ahandi hatandukanye riravugwa hari imune ya yubire indirimbo yubahiriza yubire ngira ngo ejo basanze ari marushanwa ndetse yabaye y'ibigo by'amashuri barushanwe kuri iyo imune bashyushya abana ku buryo bose bari kuyirimba bazi ko kristo ariyo mizero yacu hanyuma hari n'imyiteguro y'abazakorerwa yubire ku buryo bw'umwihariko abafite imyaka 25, 75, 50 aho turi kubategura neza kugira ngo bajye muri ambiance ya yubire hakaba rero no mu miryango remezo hirya no hino ku bantu bari kugenda bakusanya inkunga ya yubire bategura neza abakirisitu bababwira uko bazitwara babwira gushaka gukora imiganda kugira ngo dusukure ahantu bababwira kuzakira neza abakiriya bazaza babagana ku buryo rwose tubona ko imyiteguro iri imbanyije ku buryo uriya munsi uzagera rwose abantu barawunyotewe ku buryo bazaba wishimiye kandi bazaba witabira hari bimwe mu bikorwa biri gukorwa nk'uko wabivuze turebye mu biri gukorwa abakristo barasabwa iki kugira ngo iyo yubire izahimbazwe neza kandi mu buryo bushimishije birumvikana icya mbere basabwa ni ugusabira yubire icya mbere kuko byose tubifashwamo n'imana niyo mpamvu nyine iry'isengesho rya yubire n'umuntu agomba gushyira n'isengesho rindi ku buryo asaba ko imana ko izadufasha bikagenda neza hirya rero iyo sengesho hari no kwitabira ko turasaba ko bose bazitabira hari ibikorwa mbanziza yubire rero turebe n'ibikoresho bitandukanye tuzakoresha tubishyire ku mwanya mu mwanya ibyo nabyo abakristo turabasaba kubyitabira cyane hanyuma wagira amikoro nawe ugomba gutera inkunga yubire kugira ngo koko tuzakire neza abashyitsi bacu ikindi ku munsi nyirizina nyine turasaba abakristo kuzaha
kiraneza bazaza batugana tukabereka umuco mwiza wa Gikristo wa Kinyarwanda wa gipfura usangura usanzwe uranga azaza ku buryo tuzanabereka ibintu bitandukanye n'ahantu nyaburanga hazaza ku buryo uzazizaza rero azakirwa neza n'abakristo bateguwe kandi biteguye kwakira neza abazaza babagana. Nicyo turashishikaza abakristo bose twitegure neza kwakira neza yubire, kwakira neza abazayizamo, kuzakora neza imihango ijyanye na yubire no kuzabaherekeza neza bagataha neza. Utubwiye kuri yubire imyiteguro yayo aho igeze ko abantu bari kubyitegura, niba hari ubutumwa bundi mufite bwihariye mwageza ku badukurikiye nabwo twabagezaho muri aka kanya. Ubutumwa bwa mbere ni ugukomeza gufatanya natwe kudusabira kugira ngo yubire izagende neza, twese dufatikanye mu isengesho. Imana niyo idushoboza, twe ntacyo twakwishobora tudafite Imana. Icyo ni kimwe. Ikindi turahamagara abantu bose nyine bashoboye bazaze izaza bifatanye natwe muri iyo yubire y'abatisimu, bamenye amateka meza y'abatisimu ko Ukristo bwatangiye hano muri zaza bukaba bumaze kuba nk'igiti cy'inganzamarumbu. Ubwo rero abazatuka hirya no hino mwese karibu izaza haragendeka imihanda. Turashimira leta yacu ko iri kugenda ikora imihanda igana izaza. Ubu rwose ari umuhanda turuka Kigali Rwamagana ugaca Gisaya, urakozwe neza rwose. Ari umuhanda uva Kigali Kibungo ukagana izaza naho urimo urakorwa kandi umeze neza. Ari n'umuhanda uva Kigali Bugesera cyangwa se na Butare Bugesera zaza naho umeze neza rwose. Turashima leta ko iri kudukorera neza imihanda ku buryo izaza ubona nyabagendwa ameze neza, ntawatinya rwose kuhaza kuko hagendeka. Rero azaze mwese muri isanga izaza muzagubwa neza. Rero itangazamakuru turasaba ko genda rimenyekanisha aya mateka akomeye cyane yazaza, si ayazaza gusa, n'aya kiziye Rwanda ndetse n'igihugu cyacu, kuko ibyo bintu byabereye mu Rwanda mu gihugu cyacu. Ibinyamakuru rero byakomeza menyekanisha aya mateka meza y'ubukirisitu yabaye muri iki gihugu ahereye hano izaza. Hanyuma ibinyamakuru kandi bizitabira uwo munsi bishobore gutangaza amakuru y'ibyabaye. By'umwihariko rero ndagaruka kuri Radio Maria Rwanda, yo rwose ni radio dukundana izaza birazwi rwose. Ngira ngo no kwitera inkunga muri uyu mwaka turi aba mbere muri diyoseze yacu, ndetse n'ikindi gihe tuba buri gihe turi aba mbere kubera ko dufite abakristo bakunda Radio Maria Rwanda cyane. Turayishima rero ko ifasha, kiduherekeza, itumenyera abarwayi, itumenyera abakecuru n'abasaza, iduha amakuru, ikatujijura, twishyirizaho misa aho abantu badashoboye kujya mu misa. Idukorera byinshi byiza, turayikunda cyane, kandi no muri iyi yubire irimo kudufasha cyane gusakaza rwose amakuru ajyanye na yubire. Ikomeze tube hafi rero, itakaze ayo makuru, natwe tuzakomeza kwigaragaza urukundo, tuzakomeza kwitera inkunga uko dushoboye, tunabyumve turi benshi cyane. Arakoze rero Radio Maria Rwanda izajye iduhoreraho, niko mu Gisaka dukunda kuvuga iyo twishimye cyane dushaka ko umuntu tuzagumana. Abakunzi ba Radio Maria Rwanda katubashimire mwe twabanye muri iki kiganiro cyagarukaga ku mateka yazaza mu gihe cya mbere ubu ngubu uko bihagaze. Akaba ari ikiganiro cyakorewe hano muri paruwasi yazaza birumvikana. Twari kumwe na padiri mukuru wa paruwasi yazaza, Padiri Bukakaza Jules Cesari. Njye nari Elias Ntibazirikana. Turagushimiye nanone umwanya waduhaye. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Yeah.